Iki? Abapfumu, abapfumu si amakipe abiri makuru. Ejo rero ntiyahaguye, APR ntihaguye. None se reka nkubwire. Oya, kankubwize ukuri, hari akantu wenda twagiramo k'umutoza, ariko reka nkubwize ukuri, i Butare ibintu bihaba nawe urabizi. Haba ikintu cyitwa gutegura icyitwa umupfumu, icyitwa iki cyose. Reka nkubwize ukuri, oya, reka Ntabwo mbyemera. Jewe. Uriya mutoza arimo araduhemukira. Nashyiremo abakinnyi, abakinnyi areka kuturisha umutima. Uriya mutoza ntabwo abanzamo Baka. Baka ni umukinnyi twemera, aramushyira mu mwanya inyuma ntabwo ari byo rwose. Ntatubabarire. Mamadusi ni umwataka twaguze, niyihangane, niyihangane. Turababaye. Njye nta nubwo ndi kubyumva, ariko I Kigali uravuga iyo nkuru. Njye ndumva match itararangira. Undetse mani. Amagaju hari Imana. Ba plaza. Aduteje ubabarayo. Ibintu birananiranye. Yihoreye. Yari yaturindiriye, dufite amahirwe yose yo gusigazamo amanota 2. Umutoza aza wagira ngo baje kwitembera. Yunusu uri gutabaza kuri kabiri, warangiza ugafata ukanga gushyiramo Baka kane yaguhaye ibitego biri mu mikino itatu, ntubanze mu kibuga. Urumva itsinzi yari kuva igice cya mbere cyarangiye, nta hantu uburyo bushobora kuva. Urumva rero niyo bamuha abakinnyi n'aba Messi n'aba Cristiano bakaza, nta kintu tuzakora. Igikombe nikigiye. Umutoza nawe araturambiye, dutsinzwe kabiri, tunganyije inshuro nyinshi. Ikindi abareba baraduhemukira, nabo baturoze, abareba baturoze. None reba ibitego twawushije, nawe uri umuntu. None se nuko tuda ikibazo ni icy'umutoza. Umutoza ari gusimbuza nabi kandi abakinnyi barahari. Nta kintu amaze uriya, nta mutoza umurimo, nta mutoza umurimo, nta kintu amaze. Umutoza utazi gusimbuza ibintu babona ubwira ye baba ndebwe umutoza biriya nanjye nabitoza, ariko batuzanira Adiri wacu. Iki, umva, reka mbabwire. Njyewe ndabivuga nk'umufana waturutse i Kigali, Nyamirambo. Urumva, Darko Novic bamuhindure, nta mutoza dufite. Arafata Baka akamwicaza, agafata Madusi akamwicaza, agashyiramo umuzungu na Gilbert, kandi Mugisha Gilbert niwe kiriya gitego cyaturutseho. Ikiriya gitego wakize cyacu ntiyakinisha Baka, ashyiremo na Mamadusi, cyangwa se ahinduke, bamuhindure. Agahinda dutahanye ntabwo bamuhindure, bahindure Mamadusi. Igikombe ni iki, mwari mufite amahirwe. Oya, ntabwo kiragenda, kuko urabona numva APR ubu ngubu Rayon Sports turusha amanota 5, kandi phase retour igiye kuzaza. Rayon Sports izajya i Musanze cyangwa i Rubavu itsindireyo. Reka, igikombe kiracyahari, kirajya mu bindi, kuko ntabwo igikombe cyajya mu bindi bishaje. Yego. Byangiye he? Ahantu byangiye ni ku mutoza. Ati gute? Asimbuza nabi, asimbuza nabi. Uriya mu madusi yasimbura rise. Umutoza. Ntabwo tumwemera uriya mutoza, apanga ikipe nabi. Ewana, nkanjye rugendo guturuka i Kamegeri, ewana naturutse i Kamegeri ndagufana APR, ariko reba umutoza araduteje ni ukuri. Mamadusi iwacu iyo mubanzamo, ashyira hanze Amini Ba wacu muramubona, Richmond muramubona, ariko uriya mutoza ni izina ry'Imana ajya guhengeka. Nitwa Sayimana Manywera, ariko uriya nta mutoza urimo n'ikindi gihe. Amagaju akomeye. Umutoza wacu yapanze ikipe nabi, abasimbura asimbuza nabi. None Amagaju ntabwo yari gutsinda APR. Amagaju yacu nayo afite impano nyinshi cyane. Urebye nk'uriya muzamu, none mwana wari uri guca kuri kabiri bamwita Shema, yabashije gutera pressing umuntu bita ubundi igihe banyita Ndikumana Celestin guturuka mu ruhukiro Nyamaga. Ntabwo iriya kipe wayigaye yuko yoroshye, ahubwo baje bateganyije amanota ntibari kubasha kuyabona. Iyi APR turayiteye, ni ikipe y'Abanyarwanda, ariko ya ni Amagaju yavutse muri 35 anniversaire. Anniversaire, imyaka 90, turishimye. Abantu bari mu Cyanika, bari mu Bunyambiriri, bari mu Bufundu, Rutaremara rwa Kayonde ka Mbanzabigwi, barishimye kubera Amagaju atsinze APR FC. Amagaju ku mutima, Amagaju ku mutima, ikipe dukunda, ikipe y'umutware Rutaremara. Iyi nsinzi nyituye abafana bo mu Gasarenda bose n'abantu bo mu karere ka Nyamagabe, by'umwihariko gitifu w'umurenge wa Tare ku nkunga yaduteye tukabasha kugera kuri stade. Abakunzi b'Amagaju nkubaze yesa, twese turishimye ku mutima, inkuba ziri inyuma. APR rero icyo murangiye nayirushije ni technique n'ubuhanga umutoza yahaye abakinnyi, kuko mo hariya nanjye ubu tuvugana nuruka mu karere ka Nyamagabe, umurenge wa Tara, akagari ka Gasarenda. Ariko nishimiye yuko mbafitemo umukinnyi mu kipe y'Amagaju, ufitemo umukinnyi uturuka mu murenge w'iwacu, kandi yakinnye igice cya mbere, akina igice cya kabiri. Rero nanjye niyo mpamvu naje kumuha motivation, nkamubwira ati: "Courage mwana w'iwacu, kandi uzibuke yuko inyuma wasize izindi mpano." Kandi nkongera kwibutsa abavandimwe yuko bose muri uwo murenge hari impano nyinshi zihari, baze bazitore. Murakoze cyane.